iya kabiri hari indi mpano iri hari inyuma igiye kuza. Esigi ni inshuti yanjye, hari ibintu bimushimisha umunsi ku wundi nzi akunda. Hari ibyo nari namuteguriye kugira ngo iyo mpano imushimishe. Numva abashinzwe iyo mpano yagaruka. Ariko mana dia ni wowe koko. Shama uri umugome, uri umuhemu, reka nkubwize ukuri. Nijoro nta nubwo uzarijamo. Koko Kazimiri mwamenyanye ryari n'igihe tumaranye. Shamana we, ariko abantu bariyoberanyaga we. Dia wenda byibuze nta nubwo wakwibuka amagambo twavuganye turi mu bwato mu kiyaga cya Kivu. Nkubwira ko nzaguhuza umuhangayiko nkaguhata ibyishimo, nawe ukambwira ngo uzankura mu busaza ngira umusore. None reba Kazimiri sha, ubusa ndusha iki? Ibigango si, andusha kwambara neza si, andusha iki koko dia? Ariko ntacyo da, nta kibazo. Gusa Kazimiri sha, kora hamwe n'impamo uri imfura pe. Nkubwirije ukuri, ujanye umukobwa mwiza, n'umwana umwaje umwanda sha mana we. Uburere bwiza n'ubupfura sha akomoka ku bamwibarutse. Ibyo nibyo ndi gukurura nkumva ndapfuye birarangiye Kazimiri we. Nta kibazo dia. N'umwari wabiriruye inka ntiyaziminura ahubwo azimenyera mpore. N'umusore sha pe, ni impamo y'Imana. Usanze umugabo nkubwiza ukuri, si umugezi nugera yazakwereka ategaga ikofu ukikoreramo. Kandi iyo asengeye umuhungu ndamuzi, tuhavaga twese twabaye ibyondo. Nta kibazo. N'umwana wagiye urwenya amenya guca amaraka. Bamwe bavuza inkokera kugira niyayo bikirari ayimenyera ikigoyi. Ntiyanyweye amagemu kuko uzamufasha yagamata gahorana. Naho ndewe tukoze ibintu nkoreye nkubeshe sido. N'impamo y'Imana mw'abantu. Sahizi mvuye kwa Kadivoruse, uyu mukobwa yarancutse ndagenda Nyirabutare ubu twatandukanye. Impapuro ziri. N'impamo y'Imana ziri hehera singizi do. Reba hano gitifu yasinye ngo wowe na Nyirabutare muratandukanye ngo uwegukanye Diane. None ndebera ibintu nkoreye, ubuze ikintu ngiye gukora pe. Nangira nyubako yo kwamakuza, abayisimbutse ntabwo bandusha amafi. Nanje birarangiye Diane, impamo y'Imana nanje ngiye kwiyahura birarangiye. Amashyi menshi kuri Bijiyo Bija. Bijiyo Bija arakoze cyane. Bijiyo Bija. Hanyuma abantu bateguye impano mudushakira impano ya Rusanganwa. Rusanganwa naze yakira impano yo kumushimira. Umuryango wa Rusanganwa, umuryango wa Rusanganwa. Hanyuma CEO arakurikiraho. Rusanganwa naze yakira impano.